Uraho neza. Amakuru sawa. Ukavuyemo. Ni byiza ariko ni ugushyiramo courage umuntu agashakisha udufaranga. Kabisa. Ntabwo waba muri Kigali rega uri umunebwe. Yego. TV ariko nashaka kukubaza ikibazo. Urambaza nta kibazo. Uramutse umenye ko uzapfa ejo uyu munsi wabyitwaramo gute? Naryo twanjye twose nkatuma. Igihe cyose witwa ngo uri umubosi, ngo uri umukire, ngo wikaraze ari amabya mu kirere. Urabura icyo wanjije. Urabura icyo wanjije ngo dukore ubu. Wakubona wibombaritse wagira ngo si wenda yacu dukinira mu gasantere. Akoresha ndakwiyamye. Maze nyiyamuraza kunyera mu masaha y'ijoro. Nawe wagenze gake kumva ufite uburaya bwinshi. Hari umuntu nabwiye ko ari kuryamana bya nyabyo. Ko tubikoreye nyuma ya kiliziya. Mana yacu turagushimye ko tutari indaya. Ako si umukuru wabahereza turi gupfa iki koko? Uburebye mu bantu bose bari aha ngaha njye usa nka satani. Mudasasa ubu turebye mu bandi bantu bari hano hari undi muntu ufite ubwanwa n'ibisatsi bikaraze. Nawe gusa urebye neza. No. Regis yabikina. Gakina ifundi gukora papa wa kigoryi uro urambaza icyo wamabyo. Ninde udasambana ahubwo? Ngo ni indaya. Kabiri gatatu. Manyoko yanze kumbwira. Abagore b'isezerano bapfanye isezerano ryo kwa gitifu, indaya zipfanye abagabo. Ntukimenya ko umuntu ari umugore wundi cyangwa ari umugabo wundi, ibintu byaricanye. Ntukimenya ngo uyu mugabo ni uwande abuwande, ntukimenya ngo uyu mugore abuwande ntabuwande. Irondo ryivanze n'amabandi. Byarivanze umva, ni ibintu ni ruswererekana. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Kandi avuga ububwa. Ndashimira igihugu cyanjye kimaze kubona ko urwego Superman yagezeho, kikabona ko urwego Stade Amahoro iriho atari urwego rwo kuba Superman yayikoreramo. Baravuze bati reka tuyisenye, tuyivugurure, twubake ku rwego rujyanye no kuba Superman yayikoreramo ubukwe. Reba ukuntu mbivuga. Yewe hari umukire wamamagara ambwira ati Valentine, ati ntuzishingire super manager atagira ububwa buragasamwa, ati nukuri ndakubujije, ati ntuzana mwishinge ntuzanasubira iwe. Jewe Valentine ndi umunyamahoro pe. Ubwo muyoboka baraje ngo ariko ngo vava ngo ubundi ngo muri kuri liste ngo cyangwa mufite invitation ngo ari Ben na Pamela ngo ndabatumiye, tuti nabadutumiye twaje kuvumba ngo nta bavumbyi barahari rero ngo barahangaha ngo niba ari intebe 1000 ngo ubwo ari intebe ngo nabantu 1000 ngo niba ngo ari amasahani 1000 ngo ubwo ndavuga se uramusaza urari kwirwa yimena umutwe. Inkoko ndayifite, ifi ndayifite, igihe ndashakira ndajya kugura icyo nshaka. Ubwo The Ben baraje twavuye mu modoka yagenda dupepera, niba tubujije kwinjira ndikubwira The Ben ngo reka ngo tugende ngo tubabwire ngo mwinjire. Ubwo abantu bose twari turi kumwe na Valentine n'undi mukobwa twari twajyanye babarinjiye binjira mu kivunge, bagezeho ngo basanga intebe zashize. Komeza tubwire iyo nkuru. Fuck you. Jackie wa wundi w'ubusa ntuzongera kumubona. Umukuru kumwe nakubonaga wambaye ubusa nkavuga ati rwose tukavurema umwana n'uyu. Nyine hari n'ababigushyikiragamo. Cyakoze da. Barahari benshi nka. Ako ni sawa. Ako ko turakumva. Nanjye ndimo. Nanjye rwose numvaga utabivamo. Ese ko Instagram ugira byaje nawe. Ari mwese abantu nibafite amatelefone nituba turi kumwe mu wagira gutya wahita ujya mu munyirikira rwose. Nkahita nduhuka rwose nkaruhura umubiri. Allahu Akbar. Ala Sibyo mvugaga. Yavuye mu gisirikare nta kibari. Nawe urashaka kuzagira gutyo ukajya hariya hanze ukadukubita amafoto yawe se wawe. Shange nta niwandeba naba shikano kabuno kanjye kabatera umwaku rwose. Ese urabona ndacyafite ibuno ry'inzobe shaho mwajyagaho mukarireba riteye neza. Njye uzaka kabuno kanjye kahengamye ko banakarashe mwa bantu mwe mwareba he. Wampa amadorari gusa ukaza ukayirira akakubera umugore, ubundi ukajya unyambarira ubusa neza kabiri bavugaga, none ukaza tukibanira nkagushyira iwanjye rwose, ubundi aya magambo bakavuga ibyo bashaka. None ko twahuye udafite impano yo kuririmba ubwira ute ntabwo ndi umuhanzi, kubera Imana iraboneka. Nyine urabona nta hantu nawe mfite nyuriza ibyo nshaka kubwira Juno. Ceceka gasoma inguge urakabiyo nguge wacaha. So nabinyujije muri ya ndirimbo. Nta nimero yo ugira ntiyiguhaye. Aho ni waje umwama ukamubwira. Ntago ajya mfata. Umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa. Ye? Ako kantu umuvugiye imbere dore mbogo ntago ari keza joye. Narebe pe. Ngo ntago ajya gufata. Yanga kugufata ukajya muri studio. Cyane. Ibintu byose nshaka kumubwira nzajya njya muri studio mbimubwire. Ariko akantu katari keza burya iyo umuntu nkakura yaraje avuga ati uriya mukobwa nta mana afite. Ujye ubanza ugenzure neza niba atarakara ukuntu umuntu akwiyama wakomeza ugasanga bitanze isura mbi. None se ko muri guseka? Yaranyiyamye. Nyine hari ukuntu nk'umusore abona iyo yaje akavuga ku kintu ugakomeza ugahata ye hari igihe bitanga isura mbi. Kandi noneho ngiye akantu ko kutamwitaba nge sinkashimiye Juno. Yamwitaba akavuga ati akamugandiza ko ati ibi nabishimye ibi ntabwo nabishimye. Oya nta kibazo kuba yanyitaba cyangwa atanyitaba, njyewe icyo nzi ko nubwo mukunda kandi no kuvana mbere ni ntaragira iyo nimero. Ariko nukomeza guhatiriza ndambirwa ngo bigende gute, ntago njya ndambirwa. Utangiye kwaka nk'ikirugu rwose, ndabona hari hejuru habamo ibintu by'amatara. Urumva bitangiye kwaka. Hari ikibazo se si sawa? Ngo yakamwana ngo icyo bavuze ngo yakamwana ngo byagenze gute? Ndi kuvuga nyarubwana yibwa imbwa. Iyo ari nijoro ukayimurika itara umva nayo amaso yayo abari gucana n'ukuri. Ibyo byo tura inyi. Ushatse kuvuga ko ndi imbwa. Ikiganiro cyagaragaye usuzugura Joyeze cyane umubwira ko nta hure na Juno, unamubwira uti wa mwana yimwikora mushaka ibindi bintu ukora uti ntago mujyanye. Abantu byarabababaje. None isake mvuga uti isake nzayiha perezida ngewe. Nko kazi itara amagi nkumva ko nyine numvaga ko ijya ari ikintu gikomeye nanajyanaga mu isoko mu gashashi bakajya bayangurira abantu nkumva ko kuburi igi nyine ubu umuntu w'umukire. Ko nzayimunga gitara amagi nyine bakajya bayamuha. Nje noroye inkoko izaterera amagi perezida. Ubona n'ubu rero ntabwo ndamubona ajya gusenga mu cyumba noneho nkasenga bakagezaho abantu bafite ibyifuzo nanjye nkageraho nijya njya gusengera abantu babwiriza aho nturayinara mu mujyi ngo umupasiteri ni njyewe nisengera niba uzi ko Imana ikweretse ko nzahura na perezida cyangwa Ange Kagame umbwire ati ibyo byifuzo ntabyo nsenge utani udatahororera teshwe ati tibara n'abantu bo kubahwa muzahure mu nama cyangwa muzahure mu mikino y'imyidagaduro ati ibyo byifuzo simbisengera. Noneho rero nakubonye no mu rusengero koko ndabyibuka neza. Dore impamvu Joyeze atari no kuvuga waramukanze nguhuje nayo kugira ngo byibuze uze kumusaba imbabazi kuko waramukanze. Dore ngubu yagutinye nashaka no kuvuga afite ubwoba. Isanzurura umuhanzi nawe dore wasore n'indirimbo. Ikibazo ntago ari umuntu man. Yaragukanze dore imboko. Wapi? Yarari kuvugana na my time ngavuge ntago njye njya mvugira mu. Ibyo yamubashije tugitangira ndabyibuka. Wamaje ati se uravuze ngo nguri Joyeuse wa Jonathan koko nibyo? Narakwemera wowe nawe. Ye rero ibyo umubaza nanjye nibyo mubaza. Njyewe rero nagomeje mbisobanurira abantu bafana bagiye bandika ibitutsi. Njyewe.